Hello again, bantu banjye. Sasa muri aka kanya turamuzaniye iki? Sasa n'uri ikintu nkuzaniye kuba warekarama umwanya wahawe cyangwa se ikigo wahawe utishimiye. Muri aka kanya ngiye kuba nakwereka uburyo ushobora kubyikorera wowe ubwawe, hanyuma bakaguha ikigo wifuza neza cyane. Sasa uraza ku iyi link, ni link ngiye gushyira muri description y'iyi video. Yes, nurangiza uri bujyeho uyikandeho, nurangiza uhite ugera ku iyi page, ukore ibintu ngiye kukwereka step by step. Urabikora uko ngiye kubikwereka neza cyane. Sasa reka dutangire kugira ngo video itaba ndende. Sasa kuri uru rubuga niho abantu babashe kuba bapplyingira cyangwa se basaba ibigo bifuza. Ese waba uri umunyeshuri wahawe ikigo utishimiye, ukaba wifuza ikigo ushaka? Dore ngiyi video igiye kukwereka uburyo ushobora kuba warekarama, ndetse na link ndi bushyire muri description iri bugufashe kuba wagera ku iyi page. Sasa reka dutangire. Yes, page yacu dore iteye itya. Page yacu iteye itya. Sasa twebwe ahantu dushaka kuzuza ni code y'umunyeshuri. Ahangaha uraza hano handitse "Detail of your appeal". Yes, neza uhakande. Ukihakanda urandika code y'umunyeshuri neza cyane. Nindangiza nyandike neza, nandike code yanjye niba ndi umunyeshuri cyangwa se ndi umubyeyi w'umwana wanjye, ariko nkaba nshaka ko umwana wanjye ajya ku kigo nifuza, neza cyane. Yes, wowe uraza wandike code neza uko nguko unyanditse, nurangiza uhita ukanda hano handitse "Next", uhakande neza witonze. Ukihakanda barahita bakugeza ku iyi page iteye itya. Aha ngaha bahita mbere na mbere bakwereka "Type your exam index number". Iyi ngiyi aba index number yawe, ubwo ni aha ngaha hambere. Hakabiri hari student name, amazina y'umunyeshuri. Urabona ko banyita Nziza Aime. Yes, bagahita bakwereka student parent, amazina y'ababyeyi be, amazina y'ababyeyi banjye. Yes, murabona ko papa wanjye, murabona izina rye na mama wanjye. Sasa aha ngaha uhita wandikaho student contact phone. Aha ngaha washyiraho nomero yawe ya telefone cyangwa se iy'umubyeyi wawe, pfa kuba ari nomero bazaguhamagaraho bakakubona. Sasa aha ngaha kuri uyu mwanya niho noneho ruzingiye, niho ugiye kuba wakuzamo ibintu bigiye bitandukanye. Ukihakanda kuri uyu mwanya urahabona barahita baguha boro zimeze gutya. Aha ngaha barahita baguha ahantu uherereye, baraguha uturere, uhitemo kamwe muho uherereye. Urahabona za Nyagatare, za Ruhango, Muhanga, Kamonyi, Karongi, Rutsiro, Rubavu, Nyabihu, byose urabibona neza. Noneho uraza guhitamo ho kamwe, urahitamo akarere kamwe uherereyemo. Ngiye nyimerereye Nyabihu, sibyo? Ndahakanda neza nitonze. Nkimara kuhakanda barahita hano hasi bafungura, bahita bafungura akandi kantu kanditse "Fill out details of your appeal". Aha ngaha ni category ugiye kuba wahitamo. Reka twuzuzemo nomero neza kugira ngo tutaza kugira akazu dusimbuka, tuzandike neza twitonze. Nurangiza urabona ko hano twahisemo aho umunyeshuri aherereye, tumaze guhitamo Nyabihu, aha ngaha murabibona. Ariko tukimara kuhuzuza bahise baduha akandi kazu hasi, murakabona ko aka ngaka nako turagakandaho neza twitonze. Tukihakanda baduhaye placement, baduha market, baguha identification. Aha ngaha ni ukurekarama, sibyo? Aha ngaha ni ukurekarama, aha kabiri ni amanota, aha gatatu ni identity, identification, umwirondoro wawe. Sasa turakanda hano kuri placement. Placement tukihakanda murabona bahise badufungurira boro imeze gutya. Bari kutubwira ngo "Choose school and combination new preferences". Aha ngaha bari kukubwira ngo ni uguhitamo ikigo cyangwa se combination ushaka cya. Ushaka kuba wajyaho. Ese waba warahawe ahantu udashaka? Ahangaha noneho uri buze kuza usearchingemo ikigo ushaka. Ahangaha hari search, ahangaha urahabona hari search. Uraza kureba akarere icyo kigo giherereyemo, nurangiza uhemeze. Njye ndashaka ikigo kiri Musanze, sibyo? Musanze hari ibigo. Noneho hano hasi murabona bahise bampa ibigo bigiye, bampaye ibigo bigiye bitandukanye. Yes, ahangaha ndi buze kurebamo ikigo nifuza ko gihari, nifuza kujyaho, nindangiza mbashe kuba nakibona. Muri ibi ngibi bampaye, ninabibona ndaza nkande ko aka kantu aka ngaka. Yes, nkakande bampe ibindi. Murabibona ko dore ngewe ikigo nshaka ni iki ngiki cyitwa ahangaha ni combination, ndabona bambaye combination. Yes, ariko n'ibigo byose byose birahari. Dore hano hari school, ahangaha murabona school, aha combination, aha school, school ndetse n'igikorwa. Yes, noneho ngewe ndibuze guhita nkanda ahangaha, ndakanda kuri kimwe muri byo, kuko mu karere hose hose baragenda bakandika ikigo, ibigo byose byose birimo, hanyuma wowe ukabasha kuba wakanda ku kigo ushaka, warangiza ugikandeho. Ukigikandaho murabona ko nsabye iki kigo cyitwa ECTB Busogo, sibyo? Murabibona neza cyane. Sasa iki kigo nicyo nshaka, ikigo nicyo nshaka. Urabona ahangaha handitse "Select your placement appeal reason". Ahangaha ni impamvu ushaka ko baguhindurira, sibyo? Nurangiza uhakande neza witonze. Ahangaha hari body, ahangaha wenda tuvuge ahangaha wenda urashaka kujya boarding cyangwa se urashaka kujya TVET cyangwa se urashaka kuzajya guhitamo guhindura combination, wenda baguhaye MPG kandi wowe urashaka kwiga LFK, cyangwa se baguhaye tourism urashaka kwiga imashini. Yes, ahangaha noneho niho uza kuza ugakandamo imwe, wenda nko guhindura combination, ibyo ahangaha uraza ugahitamo imwe ushaka. Yes, njyewe ndashaka TVET, TVET njye niyo nshaka. Ahangaha ukihakanda rwose urabona ko bahita babikwemerera, kubera ko iyi TVET iri mu iki kigo. Iki kigo uba wahisemo, ibi byose baguha hano hasi nibyo biba biri mu icyo kigo. Yes, ukimara kubyuzamo byose, yes, ukimara kubyuzamo byose, urabona ko namaze kuba nabisaba. Nze nkande hano kuri ahangaha, ni ukwapplyinga ikigo, ni ukwapplyinga ikigo. Yes, twabibonanye byose. Hanyuma uze ukande hano kuri mark. Sasa kuri mark naho ahangaha ntago ahangaha ni placement. Yes, ahangaha ni placement. Yes, ahangaha ni placement. Placement noneho ahangaha ubundi ni ukureclama ikigo. Iyi video nicyo kintu igiye kuba yakwereka, icyo kintu igiye kuba yakwereka uburyo noneho ubasha kuba wabyemeza. Sasa iyo ukirangiza kuzamo ibi byose, n'ubu ngubu dusabye ikigo gishyashya. Yes, icyitonderwa noneho, nshuti yanjye, ahangaha iyo usabye ikigo kugira ngo usubizwe na NESA, baguhamagara kuri ya nomero bakakubwira niba ikigo cyabonetse cyangwa se bakakwandikira. Yes, ariko utise ibi ngibi bikorwa ryari? Ibi ngibi bikorwa iyo abanyeshuri bamaze kugera ku mashuri, bakabasha gutanga raporo y'abanyeshuri bataje. Mbese kugira ngo uzabure umwanya ntabwo bipfa gushoboka, umwanya rwose uba uhari, kuko abanyeshuri bose bohereza ku kigo ntabwo bagerayo igihe. Yes, ni byiza ko wapplyinga hakiri kare, hanyuma ukabasha kuba waha umwana wawe ikigo yifuza ndetse nawe wifuza. Yes, wowe ukimara kweditinga ibi ngibi, uhita uza ugakanda hano kuri "Submit appeal". Yes, urahakanda. Ukihakanda bahita bakubwira ngo uramenyeshwa ko niwemeza ubu bujurire urahita utakaza ikigo na combination wari wahawe. Urabyemeye? Aha ngaha bahita bakubaza ati: "Urabyemeye?" Niba ubyemeye, kanda yes. Okay, ubwo niba njyewe nagira ngo mbereke uburyo uri bubikore kugira ngo ubashe kuba wabona ikigo, cyangwa se ushaka kurekarama amanota, nabyo mbonye biriho. Yes, byose uri buze kuba wabyikorera, nurangiza uhita ukanda hano yes. Ariko njyewe ntabwo nshaka kuba nahindura ikigo cyanjye. Ikigo cyanjye bampaye kiranyuze, gusa nuko nagira ngo mbakorere video y'uburyo wabasha kurekarama icyo utishimiye ku byo wabonye. Yes, sasa ndabakunda cyane. Wakunze iyi video, kanda subscribe, ukande kukazogera kugira ngo video uploadinga ubashe kuba wayibona.